Kare kubera iki se we yagomba kwihimura inde wihimura erega hano habarimo kwihimura ngo niba ngo runaka ngo yaranywera ibi ngo nanjye ngo ndajya kubikorera umugabo we ibyo bintu naga ari byiza pe ikindi kandi bantu muguma munya bini bikindiye nundi uri kuguhamagara nago mbeze bano muguma nabonye abantu baguma bambwira ngo Briane ngo niba ngufitanye n'ikibazo ngo n'umuntu ngo si byiza ngo gushyira ibye hanze hari ibintu by'umuntu nta bintu by'umuntu nenda gushyira hanze nawe ubwe abazabyihishirira hari umuntu ariko wanditse message hano nikoze screenshot umva ibyo abazabihi igihe cy'umuntu kiravuga ngewe ikintu cyonyine nashakaga mu buzima bwanjye cyabaye ejo hashize Imana ishimwe ibi nafashe intambwe ntera gutya negera imbere ibindi bisiga inyuma nta byintu rwose nenda gushyira by'umuntu hanze bazajya babihishirira bo ku giti cyabo singwa mpamvu cyangwa n'igihe kihibishiriye igihe cyonyine kibishirire hanze igihe cyanyacyo nikigeranye ariko bitaguturuka ariko rero ikindi kintu namwe reka mbasaba ikintu mwikomeza gupfusha amafaranga ubusa ngo muri gutanga amafaranga uririrwa hamagara umuntu mvugira ibi maze rero mukajya kubona murabona abantu mwivugishwa nk'umuntu ngo nageze ngasubize kumbi inbox abari inyuma y'abantu hamagara vuga ibi mvugira ibi ndakwishyura mvugira ibi njye nta mafaranga mfite yo kwishyura umuntu umwe ngazigera mvugira umunwa wanjye urahari nzavuga ibikwiye kuvugwa n'ibidakwiriye kuvugwa sindi hano kuzigera mvuga umuntu n'umwe nzi ko igihe kizagenda gishyira igihe umuntu yabuze amafaranga yo kwishyura ibyo bintu ngo abantu bamuvugire cyangwa abantu bamuvuge igihe cyonyine kizabyibwira icyo nari nkeneye nuko ibyo ibidakwiriye muri njyewe bigomba kumvira mu buzima nanjye ngakomeza ubuzima bundi bwanjye inshuti mfite niyi n'uyu yego simbura inshuti zindi z'akazi nazo ndazigira ariko inshuti magara mfite umunsi mwabonye nashwanye natesha muzaze mungira inama mukumakumire muvuga ati have byagenze gutya na gutya naho ubundi rwose mwikirushya mutanga amafaranga ni mumvugire ni wishyuye uzishyura kugeza ryari ubizo uteza wazishyura nyina none se nuko kibazo abantu bishyura bagaruka n'ubundi bakambwira ati none se ko umuntu yaduhaye verisiyo nawe duhe verisiyo nge nta verisiyo yanjye mfite igihe kizababwira igihe cyonyine igihe mwabana kizababwira ariko bidaturutse kuri Briane igihe kizababwira niba umuntu uzi umuntu kukurusha uzi waba umuzi kukurusha umuzi kuva kumanuka agera ku musatsi amuzi akubwira ati bireke igihe kizivugira si ngombwa ngo urakare wenda ngo uvuge imigigo njyewe ndinde kuza kuvuga wikomeza gutanga amafaranga yawe y'ubusa rero kuko nta muntu ndenda guhangana nawe uri kubwira njyewe uwo ndi kubwira bari kwiyumva Mahonibo ni we chill ahubwo we chill njyewe ndi chill kuko ntari chill tasha ntari chill urabona ukuntu birwa bakora ama live ngo umuntu ari gukora live ngo yaje kuvugira umuntu naza hano nanjye nkisobanura kuko nanjye mfite platform naza kwisobanuraho ariko igihe kuko nzi ko igihe kigenda kikaza kigatikinga ngo pa igihe kizababwira ariko gabanya kwishyura abo ntacyo tubiharira icyo gihe abo bantu mwishyura ntago bandusha kuvuga ahubwo abantu none barimo baranukagura madija atavuga oya nacyo wabuje kuvuga sheri nge ndi muri Yesu nago njya kwa papa uwo papa wanyu umunsi yashiriwe umunsi ibyo bintu papa wanyu abakorera byashiriwe sha igihe kizabatamaza ngewe sinjya kwa papa nyefite papa Yesu kuwa gatanu mba ndi kumutakira kusande ndi kumva mba mfite n'umubyeyi wanjye unsengera mba mfite na pasiteri wanjye unsengera igihe time we tell the truth okay enough is enough Imana ibarinde bakubutsa umuntu ejo bundi wambwiye story gira neza Imana iguye buretse yarambwiye ngo yarari kumwe n'umuntu tuziranye nyine aramubaza ati ko nshaka gufasha abana ba Briane nkabagurira amakaye arangije uwo muntu ngaramubwira ngo mva iby'abana ngo ntabyo nzi kandi abizi cyane amaje kubazamo incuro zitarenze imwe cyangwa ebyiri mumumbikira ahantu sorry nawe yarabyaye ariko Briane ndakwiyamye niki sheri sorry ubaye iki ugiye kumureba sorry wakatinze oya kubikira hanyuma rero mwabana b'abakobwa mwe namwe nimukore cyane uri kumva mubasha kubaka inzu akombega inzu we ni nziza pe none se tesha mbabara mbwiza ukuri